ngo ngiye kwirirwa abakunzi ba kayireme tivi reka turebe kuri izi mpinduka zibaye aka kanya ubwo minisiteri eshatu zimaze guhindurirwa abayobozi bikaba bibaye muri aka kanya ni kuvuga ngo kuri rero pepa zisohotse noneaha abayobozi batatu babaye nominated ni kuvuga ngo hari batatu basohotse hakaba nabatatu uh, babasimbuye bashyashya harimo umugabo umwe mushyashya muri guverinoma y'u rwanda ugiyemo avuye muri masitakadi fondeshoni akaba ari joseph nsengimana bamwe barimo kwitiranya na joseph nsengimana wigeze n'ubundi gukora muri minisiteri y'uburezi kera mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi hanyuma uwo nsengimana joseph we akaba akiri muto ukaba ubona ko ari mushya muri guverinoma kuko yari ari nyine muri masitakadi fondeshoni akaba yari ashinzwe ibintu bya teaching and aligning and ict bikaba rero bigaragaye ko nyine uyu munsi abaye minisitire w'uburezi akaba asimbuye minisitiri w'uburezi wari uriho uyu munsi wari waragiyeho mu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu ni ukuvuga ngo amazeho igihe kitageze ku mwaka akaba asimbuwe rero na Nsengimana joseph nawe ugiye kuba minisitiri nyine w'uburezi hanyuma rero na nirimukazahire yari ari muri rdb uyu munsi avuye muri rdb nawe agiye mu yindi minisiteri ni ukuvuga ngo nawe ahinduriwe imirimo aba umunyamabanga uhoraho mu yindi minisiteri ubwo rero reka tugaruke noneho byose tubibereka ni ukuvuga ngo tunareba kuri background ya nsengeimana ugiye kuyobora minisiteri y'uburezi twibukiranye ko uburezi ni ipfundo ry'ubuzima bw'igihugu kubera k iyo abaturage bajijutse iyo abaturage bagize ubumenyi i'abaturage bagize uko bahagaze bituma n'igihugu iterambere ryacyo rigenda neza vurango igihugu ushobora kuba ufite mine zitandukanye harimo za habudiyama n'ibindi na petrole n'ibindi ariko igihe abaturage bakajijutse iterambere ry'igihugu riba ritoya ni ukuvuga rero minisiteri y'uburezi irangamiwe na bose ababyeyi abaturage b'igihugu bose ni ukuvuga ngo ikaba igiye mu biganza bya joseph Nsengimana akaba ari we rero ugiye nanone kurebwaho n'umusaruro ashobora kugeza ku gihugu cyacu nyine nka minisitire w'uburezi tugare uko tugaruke mu kanya tureba noneho ibyo bice byose ibyo bisata byose bigize abayobozi bashyashya uko bihagaze harimo na minisiteri y'isanzure nayo yahinduriwe umuyobozi hanyuma rero noneho turebe uko bihagaze naho aho mu kanya itangazo so risohotse none aha rivuye mu biro bya prime minister cyangwa se mu biro bya ministry w'intebe riragira uh, riti hashingiwe ku biteganywa n'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda cyane cyane mu ngingo ijana na cumi gata na gatandatu ndetse n'ijana na cumi na kabiri uh, none ku itariki cumi n'imwe nzeri bibiri na makumyabiri na kane nyakubaha perezida wa repubulika uh, y'u rwanda yashyizeho abayobozi mu buryo bukurikira uh, wa mbere ni bwana joseph nsengimana minisitiri w'uburezi hanyuma uwa kabiri bwana gasparo twagira yezu, umuyobozi mukuru w'urwego rushinzwe isanzure ndetse na madamu neri mukazayire umunyamabanga uhoraho muri minisiteri ya siporo bikorewe i kigali ku wa cumi na rimwe nziri bibiri na makumyabiri na kane mu by'ukuri rero ngabo abayobozi batatu bagiyeho ubu aha bashyizweho um, na perezida wa repubulika nyakubahwa perezida paul kagame hanyuma bakaba bagiyeho nyine kuri uyu munsi ku itariki cumi n'imwe itangazo rikaba risohotse mu kanya rikaba ryashyizweho umukono na minisitiri w'intebe eduard ngirente twagira yesu gaspar wagizwe umuyobozi wa minisiteri yisanzuye akaba yari ari muri minisiteri y'uburezi akaba amaze muri minisiteri y'uburezi igihe kitageze no ku mwaka kuko yagiyeho mu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu aha uyu mugabo rero twagira hizi gaspar akaba yahinduriwe imirimo akaba yerekeje muri minisiteri ishinzwe isanzure nk'uko mubireba hano ku mafoto akaba yarari ahangaha muri minisiteri y'uburezi akaba yarayoboye nyine muri minisiteri y'uburezi ubu ngubu rero akaba ahinduriwe imirimo joseph nsengimana akaba yari direkita muri masitakadi akaba yari ashinzwe centre ya inovative teaching and learning iyi ngiyi rero iyi centre ikaba yarimo ibintu bitandukanye nko kwigisha amasomo hakoreshejwe ikoranabuhanga cyangwa se tekinoloji mu buryo nyine bwo guhanga udushya cyangwa se nyine kuzamura udushya mu burezi masitakadi fandeshoni ikaba ari umuryango utegamiye kuri leta ukora ku isi hose ariko ushyira imbaraga cyane mu bintu bijyanye n'uburezi aho ufasha mu mashuri wishyurira abana uhugura abarimu muri za kaminuza ndetse ugakomeza kugira uburyo uteza imbere ireme ry'uburezi ubu rero nsengeimana joseph akaba avuye muri Mastercard foundation akaba yerekeje muri minisiteri y'uburezi ari naho abaye nyine minisitiri kuri uyu munsi kuri iyi tariki ya cumi n'imwe ukwezi kwa cyenda bibiri na makumyabiri na kane ni itariki rero itazibagirana mu buzima bwe kuko ngira ngo ni nabwo yinjiye muri guverinoma y'u rwanda akaba yinjiriye ku mwanya wa minisitiri urumva ni umwanya utari hasi avuye kuri direkita muri masakade kuri we rero ni ikintu gikomeye ni insinzi ntekereza ko kandi ari n'inshingano zitoroshye kuko uburezi nk'uko twabivuze uburezi ni ipfundo ry'iterambere ry'igihugu kuko iyo abaturage b'igihugu bateye imbere mu bitekerezo mu myumvire ni nabwo igihugu kibasha kwideveropa ni ukuvuga ngo icyo gihe rero igihugu gitera imbere cyane iyo abaturage bacyo bajijutse bazi gukora kandi babashije kujijuka bakiteza imbere urumva rero ni umwanya ukomeye kandi ni insinzi kuri we ni nawe mushyashya muri guverinoma mu bantu umwe uyu munsi Neri ntirimukazayiri umaze gusohoka kuri Yero pepa cyangwa se kuri izi mpapuro z'umuhondo zisohokaho abayobozi akaba umaze gusohokaho inshuro nyinshi akaba rero nawe yahinduriwe imirimo nk'uko mubibona kuri iyi foto ibanza ni iyo mukazahiri akaba yarahindutse kunomwa kujya kuyobora muri rdb hanyuma rdb rero ni rwanda developumenti bodi ngo rdb akaba ari nayo ishinzwe ibintu bijyanye no kwandika bizinesi mu rwanda cyangwa se iterambere ry'igihugu ariko binyuze mu bucuruzi mu nganda mu bintu nk'ibyo hanyuma aradibi rero ikaba ishinzwe ibintu byinshi harimo n'ubukerarugendo harimo ibintu byose biteza imbere igihugu niri mukazahiriro akaba uyu munsi tuvugana yahawe kuyobora minisiteri nako kuba umunyamabanga uhoraho uhoraho muri minisiteri ya siporo ni ukuvuga ngo avuye muri aradibi yerekeza muri minisitiri ya siporo akaba amaze rero kumenyera iby'ubuyobozi kuko yabaye muri komvesheni muri rwanda komvesheni biro hanyuma nyuma aza guhindurirwa imirimo ajya yerekeza muri rdb hanyuma rero akaba avuye muri rdb yerekeza muri minisitiri ya siporo akaba abaye umunyamabanga uhora cyangwa se pamanenti sekiritari hano rero akaba ariho ngiye gusoreza aka kanya twaganiraga imana ikomeze kubarinda mugubwe neza mugire ijoro ryiza mbizeza ko rero ka dukomeje kuganira cyane cyane twe tureba ku birebana n'umuryango nubwo n'inkuru nziza nk'izi zose ziteza imbere igihugu cyacu tutabura kuziganiraho kandi nizera ko zibubaka umugoroba mwiza rero mugubwe neza icyo muzasanga iwacu ni ikintu cyose kiri pozitifu gishobora kububaka ntabwo tuzabaha na rimwe kibasenya ahubwo tuzabaha ibyiza kuko u rwanda rukwiye ibyiza imana ibarindi turabakunda cyane